kaza neza kure channel ya twitwa bananeza sangwa twaikaze abakurikiye bananeza Samuel bakanya tugiye gufata ikora rya ryarashaje turihindure turirepare turigire nk'ari rishya mwitegereze neza nahita mubibona ukuntu bigenda Kazaneza kuri channel ya twitwa bananeza Samuel Ishimiye kubana na mwendani wakura masomo yubudozu sipye muna mbaraneza Samuel Kora subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi Nzabigisha icyo mushaka cyose nzashimira nyuma nimubona ku topu bigisha ari byiza Korera Nyagatare mudukeneye maduhamagara kuri 787-9-5-6-8-8 cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp Murakaza neza kuri channel ya twitwa bananeza Samuel Ishimiye kubana na mwendani wakura masomo yubudozu sipye muri mbaraneza Samuel